Muraho neza, aracyari wa muhungu wanyu umwe muzi cyane. Ndabizi ko ejo bundi twabanye mu biganiro bitandukanye kandi bimeze neza cyane. Urabizi ko twari twatumiye umusitari, none ndagira ngo mbabwire ati noneho ndongeye ndagarutse. Iminsi mutambona, ndongeye ndagarutse. Mwibutse, niba ukiri mushyashya, ibuka kuba wakanda subscribe, wibuke no gukora ku nzogera, tujye tubana muri ibi biganiro. Murabizi, njye ndi umurapa se cyangwa twabyita nk'aho ndi mu music ukunda ko wajishura se cyangwa akaririmba indirimbo ze. Noneho mbafitiye indirimbo imeze neza cyane. Iyo ndirimbo rero mukomeze mumbaze iyo ariyo. Tera comment umbwira ati iyo ndirimbo se izaba nziza se cyangwa izaba mbi? Ko yigomba kukubera nziza cyane, kuko iyi ndirimbo nayiririmbiye abantu, inshuti zigera aho ngaho zigatandukana. Iyo ndirimbo ni nziza cyane kuko ni iy'abagangsta 4G original. Rero ndagira nkwibutse, niba ukiri mushyashya, mbabarira kandi subscribe, wibuke gukora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri ibi biganiro. Aracyari $250 nk'umuhungu wanyu se cyangwa umwite Papa cyangwa umwite Gasoro Kobedi. Ndabizi ko ahantu hose mukunda kubona mu macano hose, aho ariho hose mba ndi kugenda nkora challenge n'umuhungu wanyu. Iyo ndirimbo rero ndagira ngo nze mpanze nyibatemo. Iyo ndirimbo rero ugiye gushishura noneho ubu ngubu, munyihangane kuko yari indirimbo igitabo cya Chanel. Urumva nayikozemo indi ndirimbo yanjye, nabatekanye ko indi ndirimbo yanjye y'abantu bakunda gucana hirya bagatandukana. Iyo ndirimbo ni nziza cyane kandi ndabizi izababera nziza. Urankurikiye? Are you ready? Umutimanama nubwo tuwihorera, si uko biducanga, si uko tuba turi everyday, ibintu byose birahinduka. Ushobora kuba uri kugendana n'inshuti yawe, inshuti yawe magara mwabanye kuva mu buto, mwamara kugera iyo mugera agatangira gucukwa akakwicaho, kandi ibyo ngibyo ntabwo ariho biba biri. Ikintu cya mbere ni ugukora mukajyana kwiteza imbere, mu kujyana mu buringanire. Abantu benshi cyane babifata uko biri. Nubona uri kugenda utera imbere, bazagenda bagusubiza hasi. Niba kubona wigendera, bazatangira bavuge ngo yaragafashe. Duhora ku byangwe, twihiringa ku mihanda. Abene data bose bashatse kuduca ku mirongo, bashaka kudutega imishibuka, barimo baduca anytime, kuko ibintu biragira bigahinduka. Niyo mpamvu bamwe bashaka kuzandasa nkabarasira, kuko nshaka kubarasira biti bakazimira, bakazitwita, bakazigendana mu biti byabo. Yo please, yagira mbabwira ati iyi beat ni nziza cyane. Niba wayikunze, ibuka ko wakanda subscribe, wibuke no gukora ku nzogera, kuko iyi ndirimbo ni nziza cyane. Niba wayikunze, uzambwira ati ni mbi ese cyangwa ni nziza. Duhuriye muri comment. Bye bye, ciao ciao.